ubuzima nyuma y'urupfu. Ubuzima nyuma y'urupfu cyangwa kubaho nyuma y'urupfu, ikibazo kibazwaho na benshi. Imiryango y'abantu ku isi, ibyo twita societe cyangwa societies mu ndimi z'amahanga, igira uko ivuga iby'ubuzima nyuma y'uko umuntu ashira mu mwuka. Ese ujya wibaza kuri iki kibazo? Ese koko niwe ukibaza ujya ubasha gushyikira uko bizaba bimeze nyuma yo gupfa? Icyerekezo TV, inkuru zicukumbuye kandi zinogeye amatwi. Mu gutangira iki kiganiro reka dushimire wowe wakoze subscribe kuri channel yacu. Nawe utarabikora kora hasi aho mu ibara ry'umutuku handitse subscribe, nurangiza ukore ku nzogera maze ujye ubona ibiganiro byacu tukibishyiraho. Bamwe bati iyo umuntu amaze gupfa, iyo yari mwiza avukira mu wundi mwiza, cyangwa mu kanyamaswa keza gatuje nk'intama. Umugizi wa nabi akavukira mu muntu nawe uzaba umugizi wa nabi, cyangwa mu nyamaswa y'inkazi itunzwe no kugira nabi. Abanyamadini bamwe bati iyo umaze gupfa biba birangiye, uretse gutegereza umunsi w'umuzuko w'abapfuye ari bo bazajugunywa mu muriro utazima. Abeza bakaba mu bwami bw'ijuru aho bazahora iteka bahimbaza Imana mu munezero udashira. Andi madini ati hazabaho igihe Yehova azarimbura ibi byose ku isi mu ntambara ya Armageddon, maze ababi bakarimburwa, naho beza bakazatura mu isi izaba yahinduwe paradizo, aho umwana w'umuntu azakinira ku mwobo w'inzoka, ikirura kigakina n'umwana w'intama. Andi madini nayo akagira uko abyigisha abayayobotse. No mu muryango nyarwanda, abakurambere nabo bagize icyo bavuga kuri iki kibazo, aho bo bemera ko wapfuye ahinduka umuzimu, agakomeza kugirana ubumwe n'abasize binyuriye kumuterekera, ndetse batabikoze akaba yabamerera nabi akabatera. Ugasanga babikora basa n'abigura, ndetse bakagerageza no gukora imwe mu mico yarangaga uwabo wapfuye ku buryo bwo kumwereka ko bubashye ibyamuranze. Bakameza ko iyo umuntu amaze gupfa ajya kuba mu birunga. Uhereye kera kose, iki ni ikibazo mu mibereho ya muntu yagiye yibaza, maze habaho imyemerere inyuranye ku buzima bwa nyuma y'ubuzima. Abahanga bakavuga ko ubwo buzima bwa nyuma yo gupfa bushingiye ku kubaho kwiteka kwa roho. Ibyo bikaba ari ibyanditswe n'abahanga mu by'iyobokamana, ariko ugasanga abandi bahanga bamwe bavuga ko nta buzima buriho nyuma y'urupfu. Nituvuga roho wumve bya bintu utafata ariko bigize ubuzima bwa muntu, nko gutekereza, amarangamutima ndetse n'umutimanama. Kera mbere y'ivuka rya Yesu Kristo hari abacurabwenge, abo twita abafilozofe. Muri bo twavuga nka Plato wabayeho hagati y'umwaka wa 428 na 347 mbere ya Yesu Kristo. Mu nyigisho ze zitwaga Phaedo, aho yavuga ko yazikuye kuri Socrate mbere ko Socrate anywa uburozi bwica nk'igihano yari yakatiwe. Ngo abandi ba filozofe barangajwe imbere na Plato basuye Socrate, maze mu bihe bye bya nyuma abigisha kukubaho byiteka bya roho. Mu nyigisho ze yavuga ko abantu bariho baba baravutse baturutse ku bapfuye, bityo rero ngo roho ikaba ibaho na nyuma y'urupfu. Akavuga ko kandi ko roho yacu iba ari ahantu mbere yuko yinjira mu mubiri wacu tuvuga. Agakomeza yemeza ko roho isa n'Imana. Nimvuga Imana ntumve yayindi yaremye ijuru n'isi, kuko mu Bagereki bagiraga imana izo twita ibigirwamana nyinshi, ariko zose zigahurira ku kintu kimwe, bavuga ko zibaho ubuziraherezo. Bityo akemeza ko niba roho isa n'Imana, nayo ibaho ubuziraherezo. Akarangiza avuga ko kandi muri kamere ya roho ari ukubaho kwiteka. Hari n'abanditsi bandi bagiye babaho nka Victor Hugo, bagiye bandika ibitabo bemeza ko bagiye basurwa n'imyuka y'abapfuye. Ibyo bigafatwa ko hapfa umubiri ariko roho yo igakomeza kubaho. Inyigisho zo kubaho nyuma yo gupfa ariko zavuzwe cyane n'abihaye Imana mu byiswe eschatology, biva ku ijambo ry'ikigereki eschatos bivuga ibihe bya nyuma cyangwa imperuka, na logos bivuga ijambo cyangwa inyigisho. Eschatology ikaba yarigaga ku bihe bikurikira ikiremwa muntu kivuye ku isi, ibyo bitaga eschatology email,
cyangwa ibizaba nyuma y'uko isi izaba itakiriho, ibyitwa eschatologie cosmique. Ariko amadini yose ntiyabivuzeho rumwe, ari nabyo bitera urujijo kugeza na n'ubu. Reka turebe uko amwe mu madini ndetse na za filozofi zagiye zivuga ku kubaho nyuma y'urupfu. Buddhisme, muri Buddhisme bibaho cyangwa ibihumeka ari byo bo bita sativa, biri mu byiciro bitandatu. Ibyiciro akaba ari byo bita gati. Ibyo byiciro bitandatu bikaba bigena aho ibyo biremwa bizajya kuba bigendeye kuko byitwaye bikiri ku isi. Mu cyiciro cya mbere bakavuga ko ari icyiciro cy'Imana ndetse n'abaragwa b'ijuru, icyo bita monde de Dieu et des êtres célestes. Mu mvugo yabo babyitaga deva. Icyiciro cya kabiri kikaba icyiciro cy'Imana zicagase, monde de semi-dieu, aribo bitaga asura. Icyiciro cya gatatu ni cy'abafite ubumuntu, monde des êtres humains, aricyo bitaga manushya. Icyiciro cya kane ni icyiciro cy'inyamaswa cyangwa abantu bafite umutima w'ubunyamaswa, cyo bita monde des animaux, babyitaga tiryagoni. Icyiciro cya gatanu kikaba icyiciro cy'abashonji, monde famelique, aribo bitaga preta. N'icyiciro cya gatandatu kikaba icyiciro cy'abarimbuka, aribo bita monde des enfers, naraka. Ibyiciro bitatu Buddhisme ikavuga ko byo bizaba mu munezero ushobora kuzamo n'ibyago bike, ariko ibyo biciro bitatu bya nyuma byo bikazababazwa iteka. Buddhisme ikavuga ko umuntu agira icyitwa karma kigizwe n'ibikorwa by'umubiri, ururimi ndetse n'ibitekerezo. Umuntu ukiriho akaba ashobora kugenda ava muri bya byiciro bitatu byiza bitewe n'icyo bita pujara, gisobanura kugenda gihindura, gishobora kugenda gihindura karma bitewe n'umuzi w'ikibi ushingiye ku bintu bitatu bifatwa nk'uburozi bwa karma, ari byo kwifuza, urwango ndetse n'ubujiji. Muri Christianisme cyangwa se amadini afite kwemera gushingiye kuri kwemera Kristo, mu kwemera kwa Kristo abapfuye bazazuka. Yesu azazura abapfuye bamwizeye, nkuko tubisanga muri Yohani igice cya 6:40, aho Yesu agira ati, kuko icyo data ashaka ari iki, ni ukugira ngo umuntu wese witegereza umwana akamwizera ahabwe ubugingo buhoraho, nanjye nzamuzura ku munsi w'imperuka. Yesu yabwiye abigishwa be ko ari we nzira, ukuri n'ubugingo, ko ntawe wagera kwa Sata mujyanye, nkuko tubisoma muri Bibiliya muri Yohana igice cya 14:6. Ku mukristo ububabare bwa hano ku isi bumwegereza Kristo wamubambiwe, kandi urupfu rufatwa nk'urubanza rwa nyuma rw'umuntu ruzamubesha aho azaba nyuma y'ubuzima. Bibiliya ivuga ubuzima nyuma y'urupfu. Ingero ni nko muri Yohana mu gice cya 14, aho Yesu abwira intumwa ati, ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana kandi nanjye munyizere. Mu rugo kwa data hari amazu menshi, iyo aba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira hanyu, kandi ubwo ngiye kubategurira hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye, ngaho ndi namwe muzabeyo. Mu myizerere ya Gikristo, Yesu azagaruka aje guca imanza, aho azagarara ku bicu ashagawe n'amarayika mu cyubahiro cye, maze abazaba bakiriho bacirwa imanza, n'abapfuye bazuke bacirwa imanza. Azavangura ababi n'abeza, maze abeza abashyira iburyo bwe, maze bazajye kuba mu buzima bw'iteka, naho ababi bazajyanwa mu muriro utazima, aho bazabaho mu birogo no guhekenya amenyo. Mu myizerere ya Gikristo kandi, ubuzima bwa nyuma yo gupfa buzaba busa n'ubuzima tuzi bwa hano ku isi. Itandukaniro nuko nta kongera gupfa no kubabara, nkuko tubisanga mu Byahishuwe igice cya 21:4, aho bagira bati, izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize. Abacunguwe bazaba ku isi nshya batagikora ibyaha. Gusa abazabaho ubwo buzima n'abazaba barizeye Kristo nk'umukiza, bagakora kandi ibyo gukiranuka. Muri Hinduisme yo ivuga ko roho y'umuntu wapfuye ikomeza kubaho kugeza igihe izongera kuvukira mu muntu. Hinduisme
ikavuga ko kugira ngo iyo roho izavukire mu muntu bisaba imyaka myinshi, aho ibanza kuvukira mu bimera, mu nyamaswa zitandukanye. Bikavuga ko kugira ngo iyo roho y'umuntu wapfuye ivukire mu muntu igomba kubanza kuvukira mu bimera cyangwa mu nyamaswa inshuro byibuze 52,000, maze ikabona kuvukira mu muntu. Ngo muri icyo gihe roho y'umuntu wapfuye ari mwiza, no kuvuga wari ufite imico myiza, azavukira mu ndabo, mu bimera ndetse n'inyamaswa nziza, kandi navukira no mu muntu, uwo muntu nawe azagira imico myiza. Umubi azavukira mu nyamaswa z'inkazi, ibimera bidakunzwe, nanavukira mu muntu, uwo muntu nawe aba ari mubi. Muri Isilamu ho bavuga ko roho zizaba ahantu hamwe aho bita muri barzakh. Ngo marayika w'urupfu araza agatandukanya umubiri na roho mu gihe umuntu apfuye. Muri Isilamu gusinzira bifatwa nko gupfa, gusa roho ibigitegereje igihe cya nyuma cya buri muntu. Bakavuga ko roho zose zizategereza umunsi w'imperuka. Ariko uwahowe Imana, uwo bita umumaritiri, we ngo ntazajya aho izo roho zindi zizajya, kuko roho ye ihita ijyanwa muri paradizo. Umumaritiri muri Isilamu ni umuntu wese wapfuye agerageza gukora ikintu icyo ari cyo cyose gifatwa nk'ikiboneye mu gihe runaka. Muri Isilamu imperuka izarangwa n'ibintu bibiri. Icya mbere izatungurana, icya kabiri ngo izabera hose icyarimwe. Mu myemerere y'Isilamu ku munsi w'urubanza isi izahinduka indi, ndetse n'ikirere gihinduke. Izuba rizegera isi cyane, maze ubushyuhe ku isi bwikuba inshuro 70 iz'ubushyuhe tuzi mu gihe cy'iki. Urubanza ruzamara imyaka 50,000, kandi Allah wenyine niwe uzaca urubanza, nta wundi yifashishije. Kandi umunsi w'urubanza cyangwa urubanza ruzaba rufite ibice byinshi. Icya mbere hazaba hari umuzuko w'imibiri, aho abantu bose bazazuka, abapfuye bazazuka, ngo bakazuka bambaye ubusa kandi badakebwe, ni ukuvuga badasiramuye. Ngo hazakurikiraho ikoraniro, aho abantu bose bazakoranira hamwe ngo bacirwe urubanza. Hazazaho kumurikirwa ibitabo, aho hazaba harimo imirimo myiza cyangwa mibi wakoze ukiri mu isi. Ngo hazakurikiraho itangwa ry'ibihembo hagendewe ku mirimo myiza wakoze. Ngo nyuma habeho gushyira ku munzani, aho hazarebwa ibyo wakoze byiza niba biruta ibibi, cyangwa se n'ibibi wakoze biruta ibyiza. Ngo hazabaho n'igihe twakwita iki kiraro, ngo kizaba gihuza isi na paradizo, kandi kizaba kinyura hejuru y'ikuzimu, aho abakoze nabi batazashobora kucyambuka, ahubwo bakagwa ikuzimu. Ngo ndetse n'abasilamu batubaha ntibazabasha kucyambuka. Ngo hazabiriba cyangwa ikibumbiro aho buri muryango uzanywera mbere yo kwinjira muri paradizo. Ngo kandi hazabaho n'umwanya wo kuvuga amasengesho yo gusabira abazaba bakoze ibyaha bagiye kurimbuka. Ngo hanyuma habeho kuba iteka muri paradizo cyangwa ikuzimu. Bakavuga ko ikuzimu hazaba hafite ubuturo 7 ndetse n'inzugi 7. Ngo paradizo izaba ifite ubuturo bwinshi cyangwa ibyumba byinshi. Ngo ku mwanya wa nyuma ngo hazabaho kureba Imana imbona nkubone. Abasilamu b'abasuniti bavuga ko bazabona Imana imbona nkubone, ariko abashite bo bakavuga ko bazabona umucyo wayo, ko nta wareba Imana mu maso. Amadini ni menshi, nta wavuga iby'imyizerere yayo ngo yose abirangize. Abahanga bo ntibemera ko ubuzima nyuma ubuzima bubaho, kuko kuri bo ngo icyitwa roho ni uruhurirane rw'amakuru atangwa n'urusobe rw'uturemangingo tw'ubwonko twitwa nerone. Ngayo nguko ibyerekeye by'ubuzima nyuma y'ubuzima. Icy'ingenzi ni uko tugomba kuba muri isi ntawe tubangamiye, maze tukarandura wa muzi w'ikibi, ariwo kurarikira, urwango ndetse n'ubutamenya. Reka dusoze tugushimira wowe ugeze ku musozi w'iki kiganiro, uri w'agaciro kuri twe. Uwiteka guhundagazeho imigisha.